ati ninge mu pasteur yiha icyubahiro cy'amaboko n'amaguru. Twibutse aho yadukuye, twarashize ariko Imana ishimwe ko wanyemeye. Basa nande nase, warakoze kunyemera. Nitiye umuguriye shere, hari ikintu nigeze nkugurira ariko nigeze nihagararaho ngo hagahumbi. Urabyibuka nihagazeho mu hagahumbi, naguhaye agahumbi kanjye. Naguhaye agahumbi kanjye. Mana iranyubakiye inzu ihenze, ariko nanjye nabaga mu nzu y'icyumba na salo ncumbikiyemo abantu batanu. Wewe uba mu y'ibyumba bine, nta muntu n'umwe ucumbikiye. Wirakaze rero. Nabinginga ngo basi akari ku mutima gasese kare ku biganza. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe cyane. Shimye Imana yuko inyemereye kongera kuba hangara. Turibuze kubivuga ibyatubayeho, ariko muri bimwe byo gusuzugura Satani, ndaje kugira ngo nyibwire kamazi amaguru akiri mazima. Kandi nari narabyemeye ko nzazana na madamu. Madamu wanjye rero ntagazi kuvuga menshi, avuga make nanjye nkavuga. Ubu si yaza kuvuga nanjye nkavuga, byari kugenda gute? Reka basuhuze asubire kuyicarira. Yesu ashimwe. Ndabasuje nejejwe n'Imana mu mutima wanjye muri iki kigoroba, kubona abamama, urubyiruko, abapapa. Imana ibaduhere umugisha, twishimiye kubana namwe. Witwa nde? Mbabarire, amazina yanjye nitwa Uwanyana Asia. Pasiteri n'umutware wanjye, dufitanye abana batatu n'undi wa kane twitegura kubona. Imana iduhane umugisha. Basa nande nase, warakoze kunyemera. Bakubwiraga ngo iki? Uri umusaza. Ngo ninde musaza? Ariko niba wariteganyirije kunyemera, usigaye witwa Mama Pastor. Genda wicare, hari ibindi turabivuga. Nawe turamwakire muri Four Square. Amen. Wihangane nyine, ndakwakiriye. Ubu seshere ndacyari umusaza? Ndacyari umusaza? Ndi umujene. Ubwo umuntu ababuze aho abihera, murambagiza baramubwiraga buriya ndamuruta murusha imyaka 13. Ndayivuze, ye murayibwirwa n'iki? Si yanjye, murayizi se? Bakajya bamubwira ngo kuki uri umwana, kariya gasaza kazakumarira iki? Sheri, twivugire Imana. Twese dusome ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko Pawulo yandikiye Timoteyo, ni urwa kabiri igice cya kabiri umurongo ni uwa gatatu. Igice cya kabiri, urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo, igice cya kabiri umurongo waho ni uwa gatatu. Tuganire ku ijambo ry'Imana, n'ibidukuru n'ubuhamya turagenda tubushyiramo, ariko twumve icyo Uwiteka avugana natwe. Tuhagere vuba vuba, afite ibiri imeze nk'iyanjye
ni ku rupapuro rwa 2015 mu isezerano rishya. Reka dusome urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo igice cya kabiri murongo wa gatatu. Haranditse ngo ujye ufatanya nanjye kwihanganira imibabaro nk'uko bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo Yesu. Nta waba umusirikare kandi ngo yishyire mu by'ubu bugingo ngo abakinejeje uwamwandikiye igisirikare. Imana idufashe cyane, amen. Dushimiye Imana itwemereye kongera kugaruka hano kandi tukaba turi mu munezero mwiza wo guhimbaza Imana. Ubwo mperuka hano byari bikomeye bitewe n'ibihe twari twinjiyemo, ariko dushimiye Imana ko iyo twasenze yatwumvishe hari icyo Imana iri kugenda ikora. Kongera guhura duhimbaza Imana twuzuye umwuka wera ni ishimwe rikomeye. Hashize amezi abiri agiye gushira nkoze akisida, ari moto ngonze, nari mparitse mva mu modoka ndi kuganira n'umuntu ku ruhande ku muhanda. Umumotari muri ambutiyaje Nyabugogo aza katakata mu mamodoka agiye kugonga igare rihetse utwana tubiri tugiye kwiga, ararikwepa ahita asanga aho mpagaze, arangonga arankubita hano mu kaguru hamanukamo amagufwa kabiri, rimwe rito ryo ku ruhande niryo ryacitsemo, ariko ashimye Imana ko yandinze. Ku bantu basenga Imana nta kidutungura, amakuru abahari tukarushaho gusenga Imana. Ubu umugambi wa Satani ntago ari uyu nguyu, ahubwo Imana yatanze ingabo nyinshi kuko yari ibizi ko uyu munsi nzaba ndahangaha, nzaba ndi mu muryango. Sinari Uwiteka rihabwa icyubahiro. Igisima bakinkweho kuwa mbere w'icyashize ku cyumweru suzugura Satani, ndavuga ati Mana ndagenda n'akaguru kamwe njye kuvuga Imana, mvuga Imana nzi ngo ndaba ndi ku mbago, umwuka araza ndibagirwa nzirambika hasi nivugira Imana. Noneho ntashe akaguru karambwira ngo nanjye reka nkwemeze, karanja ndakabwira ngo kuwa gatatu nzaba ndi hano, nigashaka gatuze. Yesu ashimwe. Ntago ntinda, murabizi ko nkunda gukorera ku gihe. Reka twiganire ku ijambo ry'Imana. Uriya niwe wanyemeye, mwamubonye, ntago yankujeho, kandi namuhaye amasaha abiri kugira ngo utajya kubisengera akankuzaho. Shimye Imana ko yanyemeye. Ntago namurambagije, ntago namuterese. Umuntu atereta ruka afite telefone yaza kunyaka nimero za telefone, urabizi ko nari nararangiye. Nagiye kumurambagiza ntwaye amvelope irimo ipantaro yanjye n'ishati, dore nguyu uwo mbivuga aragaragara ari kure n'uyu. Twarinze tubana nta na miti umuguriye, shere hari ikintu nigeze nkugurira ariko nigeze nihagararaho ngo hagahumbi, urabyibuka? Nihagazeho mu hagahumbi, naguhaye agahumbi kanjye. Naguhaye agahumbi kanjye, numva rero ndakaze. Nkamuhaye nako nibuka ko ariko nari kurya nk'iminsi itatu mbura kuntu nka mwaka, nkajya nivugisha ngo sheri maze unywa amata, ngira ngo arakasubiza arangara akajyana. Warabunyirije rero ujye ufata. Uyu nguyu tuvuye kwandikisha umurenge, twari tugeze Nyabugogo, nari sigaranye sekisa bazingaruriye azibone. Yankubise ikibazo cy'abana kiranzengereza, ariko nanjye musubiza nihagazeho nk'umusheri nyine wiwe. Yarambajije ngo ariko sheri ubundi ugira konte? Kandi nari mpagaze gutyo, Bibiliya nyifite, fite amvelope irimo ipantaro yanjye n'ishati, bivuga ngo nagiye kwandikisha urukiko ndi kumwe n'urugo rwanjye rwose.
arangije arambaza ngo sharing ubundi gira konte mitamusubiza ngo duhagaze nyabugogo imbere y'amashyirahamwe tamwe ati share ukumbonuko ninje n'umutungo wanje wose cyutambonana ntukimbaze niba arababaye tambira ngo manizo 5 sanzi jana ubwo yabaye cyatanu twarashize ariko imana ishimwe ko wanyemeye bimwe byo kuvuga ngo uramujyana iwanyu ngarakujyana iwanyu arabizi ko nge naho nari kumujyana kereka iyo mujyane nyabugogo muri za marine nizo bene wacu ntaho nigeze mujyana rasa araho ngira sheri kuva wabyara wari bwa twasezeranye imodoka ari yatujyanye yadutayeyo yiboneye kirakita yigendera noneho turi kwifotoza niwe wari ufite agatabo ko ku murenge bakaduye n'igihe batangaga udutabo mpita mwongorera ngo sheri imodoka ari yatuzanye yajya ahita nyongorera ngo dupfa kuba twasinye dupfa kuba twa ndagukunda warakoze none umuntu wazanya irigisabona ko twagize ikibazo arambaza ngo se muyobozi cyo gena yoboraga icyumba ahantu nasengeraga ko mbona bimeze gute no ati modoka ari twazanye yankwepye yigendeye ahita ambwira ati humura nazanye hirigisi twipakira muri hirigisi njyewe na sheri twicara imbere abandi bipakira inyuma kubitamo dubure kinyoteri dusohoka mu murenge turakata none ndagira ngo ndebere iyo hirigisi ubundi iragaragara nk'abavuye gushyingura abantu bipakiye inyuma abandi imbere dubure kinyoteri none wareba imbere ukabona hicayemo abageni wareba inyuma ukabona ni danje akajya nyongora ngo dupfa kuba twasi tugeze na nyabugogo esansi ishiramo bavamo barasunika tujya ariko mana we ndagushimye mana ishimwe mana irahari usinaje kugukomeza kw'imana ihari shaka ko tuganira ku ijambo ry'imana hamya niba ntarabuvuze narasibye n'ubu ndebe imbere yawe ndubuhamye no kuba narabonye unyemera ubwabyo n'ubuhamya bimwe umuntu abona umwemera akahita ajya gusenga ngo kanyarira ngo mu buvumo ngo kizabonwa ngo rusesamanza ngo usengere ubukwe nanjye ntabyo nasengeye kuko nibwo gusa naba mbonye unyemera dayimoni nari kuba njya kwirukana ni iyihe kindi nari kuba nirukana nabonye ni nabwo natangiye kurya saa sita na nijoro umunsi anyemera yazanye n'ibiryo muri fiyansaye turarya kandi mubajije izina mwambitse impeta byatwaye amezi abiri n'iminsi 24 rwose nawe kuba ashyira mu mpeshyi hari akazi nagiraga ngo ndabika umushahara ni ugufatiraho haleluya tuganire dusomye ijambo ry'imana ni Pawulo ngo ari umuhugura Timoteyo ngo yitange amaramaje kuri titre ya aramubwira ngo mwana wanjye ujye ufatanya kwihanganira imibabaro nanjye dufatanye kwihanganira imibabaro ngo kuko ari byo bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo ndumva ashaka kuvuga kuri iri jambo ryitwa igisirikare kuki Pawulo yafashe uru rugendo rujya mu ijuru akarugeranya n'igisirikare cyo mu buzima busanzwe ni ukubera iki Pawulo abwira Timoteyo iby'uyu murimo w'Imana nk'umwana yabyaje ubutumwa akamubwira ko ubwo butumwa yamubyaje izo nshingano z'ubushumba sigiye Timoteyo nawe zitandukaniye n'igisirikare ndagira ngo nkwibutse neza
ko Pawulo atigeze aba umusirikare ajya kubwira Timoteyo amuhugura amubwira iby'uru rugendo arugeranya n'igisirikare. Pawulo ntiyigeze abe umusirikare, ariko mu mirimo yakoze yahuye n'abasirikare. Ndagira ngo mbibutse neza ko yakoraga mu rukiko rw'Abayuda. Pawulo yakoraga mu rukiko rw'Abayuda, mu rukiko cyakuru kiko haba uburinzi bwa gisirikare. Yari yarabonye neza uko abasirikare bateye. Jambo rya kabiri, Pawulo ndagira ngo mbibutse ko yigeze ahabwa inzandiko zo kurenganya abavuga Kristo. Ruriya rwandiko bamuhaye rero rwaherekejwe n'abasirikare, abona rero ubuzima bwa gisirikare. Nubwo atabaye umusirikare, afata ubu buzima bw'ubukristo abugeranya n'igisirikare. Aramubwira ngo mwana wanjye Timoteyo, ujye wihanganira imibabaro kandi tuyifatanye nk'uko bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo. Cya gatatu, ubwo Pawulo yandikiraga Timoteyo yari yaramaze kugera mu nzu y'imbohe, aho yari afungiye rero hari hari uburinzi bwa gisirikare. Yari asobanukiwe neza ubuzima bwa gisirikare, abona ntaho butandukaniye n'ubuzima bwa Gikristo. Nanjye ngiye kubihuza, fata ubu buzima turimo bw'umwuka, mu buryo bw'umwuka uru rugendo turimo tujya mu ijuru tubugeranye n'igisirikare cyo mu buzima busanzwe. Ariko nanjye ukubwira ibi, sinigeze mba umusirikare, ariko naragikundaga. Hari impamvu zigeze kuri eshatu zatumaga numva nkunze igisirikare nkumva nababe. Jambo rya mbere, muzi ko navukiye Nyamirambo, twari duturanye rero n'abasirikare bo muri Kigali. Hari ukuntu bambaraga amakolegire kabisa, amablove za barione, mbese ukavuga ati nanjye nzaba umusirikare, nzajya nzinga kabisa. Ibyo nkumva nkunze igisirikare. Icya kabiri, icyo gihe menye ubwenge, hari hagezweho filimi ya komanda ajya kubohoza umwana we. Umwana wese w'umusore warebye iriya filimi ya komanda ahita akunda igisirikare, ajya kubohoza umwana we. Mu masogonda 30 aba yambaye yishamika, ubundi agahita afata positeri n'imbunda, ndavuga ati nanjye nzaba umukomando tumwe. Cya gatatu cyatumye numva nkunze igisirikare, nkumva naba umusirikare. Jenoside irangiye numvaga nshaka kuzaba umusirikare, meze nkumva ndabishaka, nanjye nkazazinga mbese nkayifata. Semuji yanjye nkamanuka mbese nkajya mu gacurabwenge, bakamenya ko hari akuzukuru ko kwa Dionizi kasigaye. Nkumva ari uko nguko, ariko icyo gisirikare narakibuze, ariko nisanga mu gisirikare cya Jesus. Oh, haleluya! Iki gisirikare turimo nacyo dufite afande wacu yitwa Jesus. Muririmbyi yararimbye avuga ngo turi abasirikare benshi bogejwe mu maraso. Wogejwe mu maraso, turi abasirikare. Ndumva ashaka kuvuga ibintu bigeze kuri bitatu biranga igisirikare, ndavuga bine ubundi tuhita dusenga Imana cyo mu buzima busanzwe, kandi tubihuze n'iki gisirikare turimo cya Kristo. Wambaza ngo nabibwiwe n'iki? Wese ntubabone, ariko nigeze nganira n'umusirikare wakijijwe. Ndamubaza ariko ubundi mu gisirikare bigenda gute kugira ngo ujyeyo? Akajya yanga kunsubiza akanganiriza ibindi by'umwuka. Ndamubaza ngo ariko ko numva ngo mujya ku ishuri mutwara za matora n'amakaye? Akanyihorera akangarura muri Zaburi, abonye namurembeje arambwira ngo ariko ubundi mukozi w'ima urashushakira iki? Ndagira ngo nkubwire yuko ntabwo dutwara amakaye na za matora, none se mujya kwiga ibiki? Arambwira ngo ntabwo wabimenye niyo nabikubwira ngo ariko tuba tugiye ku ikosi. Ndavuga ariko nubwo ntazi ikosi icyo ari cyo, ndumva ari ugukosinga. Mwebwe murumva atari ugukosingara. Ntekereje neza iki gisirikare cya Yesu, sanga nawe yaguhamagaye agushyira ku ikosi, ntago yagukoresha cyenyine, nawe aragufata akagukosinga. Mutumye nibuka wa muririmbyi wavuze ngo mvugutira kandi ucure umaremo inkamba, umindure igikoresho wishimire. Jambo rya mbere riranga igisirikare, sirikare wese kugira ngo yambare iriya myenda aca ku ikosi.
masengesho utaciye ku ikosi. Ntabwo uhagarara ngo uvuge Imana utaciye ku ikosi. Ntabwo wakwitwa umukristo nyamukristo utaciye ku ikosi. Natwe ikosi tuyicamo. Maze nawazi kuviringita, babyita kuviringitara. Ubu yaratuviringise na madamu. Tuvamo turi abakomando. Undi umukomando, madamu ni umukomando kazi. Twarababaye. Yadushyize ku ikosi y'inzara, inzara iramwica nanjye iranyica, turakanura turarebana, dufite uruhinja rw'amezi ane. Iyo ni ikosi. Arangije arambaza ngo Shari, ku mutima ndavuga tubwo ukinyita Shari Imana ishimwe, ariko ntabwo waritungutsa ngo urivuge. Arambwira ngo ngiye gusenga mbaza Imana. Imbwira icyatumye nzana kwicwa n'inzara hano. Shaka kumubwira ngo nanjye uyimbarize, ariko nihagararaho nk'abagabo, ariko nari nashize. Mana iragukuba. Yewe muntu uri hano, we uri mu bigeragezo, ihanganira ikosi y'Imana. Hari iki Imana igushakaho? Mana iragukuba, ikagukuba, ikagukaranga, ikakumaramo inkamba. Harasohoka ajya kubaza Imana ngo Mana twishwe n'inzara. Nanjye ndasohoka, none se ubwo umudamu yagenda ugasigara. Ngenda ntazi yonja. Cheze mu nzira aragaruka ngo Imana yamwe ngo subira ngo Imana ibahaye ibiryo. None njye ugiye kuyatoragura. Uzi ko bajya bayatatu kayatora. Ariko hari kera ubu ntawe ukiyata. Ubuza mobile money zaraje, asigaye abona kayita ashyira kuri Tigo Cash. Cya mobile money ntawe ukiyata. Imana isigaye ica hanze. Ariko icyo gihe barayatanga. Uzi yuko hari ibintu Imana ikora. Ariko haleluya. Hari ibintu Imana ikora kugira ngo ngere gusubizwamo imbaraga. Abantu bazi Nyabugogo hariya muri marato, abantu baba hari kuntu bangana. Nabonye inoti ya bibiri hariya mpita ngenda ndayikandagira. Hari ukuntu ikandagira ukahita umanuka muri sisiteme. Mba ndayitoye, maze kuyitora mpita mbona indi ya bibiri, nayo ndagenda ndayikandagira. Maze kuyikandagira namanuka ndayitora sisiteme nyikubita. Maze kuyitora mpita mbona indi ya bibiri ndakanda. Inoti eshanu zitatanye kugira ngo Imana inyiyereke ko ishobora byose. Subira mu rugo. Ngeze mu rugo mbaza madamu ngo ese kugarutse, ngo Imana yambwiye ngo ngaruke ngizanye ibiryo. Mpita mvuga ati amen, ninjye ubizanye yabimpaye. Mpita mukara Imana ndagushimye kujya umara inzara. Aba mama Imana yabahaye ubwenge. Iyo nigisha umubano abagiye kurushinga namwe ati mu ishakoshi ntuzajya ushyiramo sharupe, ujye ushyiramo na amvirope. Agashashi ntukave mu rugo nta gashashi utwaye, kuko ushobora guhura n'ikimene. Ikimene murakizi se? Kinyanya kahita ushyiramo. Ushobora guhura n'ibice bya karoti. Karoti murazizi z'ibice se? Kandi ubwo simbigishije mwaba mama, kirazira kuva mu rugo nta amvirope utwaye. Ukahita ukubitamo intoryi, niyo zaba ari umuhondo zaratukuye, kubitamo. Twari yagusigiye sex agashitukamo yariye saa sita na nijoro. Ariko Imana igira neza. Ngubwo ubuzima twari tubayemo. Kandi ubwo tubaye muri ubwo buzima tutagira ngo twari babiri gusa, hari abasore batatu tubana nabo baje ku mibare. Imana iragukosinga ikakuzanira n'abo mufatanye ikosi. Nutwo ubonye mwari kurya gatatu mukaturya rimwe nimunahage.
umusore yaradusuye aratuganiriza araturirimbiriza mu gitabo agaruka muza gushimisha imana agaruka muza gakiza kubitama makorasi avuga amashimwe azana na yasuzana washimye ku cyumweru tudahari mitambwira madamu rege uyu yaje ntataha bizane tubirya yabibariye yabibariye mujye mureka kubarondogoza numva atangiye kukubwira ubuhamya bwa Filipa ujye umenya ko yajaje ahubwo bimwe hakiri karatahe gahunda yo kurara itarajya mbonye ko gutaha byanze kuvamo mpita mwereka haryama ntegereza akabyuka mu gitondo ndahebarindira ko ngenda abona kubyuka naho aragenda gatani mugoroba agenda yambaye ipantaro imwe akagaruka yambaye ebyiri ayimuka muri systeme dushidukara amaze kwimuka ahubwo tukajya tubona furira aho ngaho nino nkabaza madamu si yazanye igikapu ryari ntago mbizi harimo abantu bibuka bimuka mu mibare ye baba we Manirakuba ntago ari kuduha ibiryo ubu byo kugaburira abandi tutaranyuze mu nzara ngo irebe ko tubyihangane yaradukosinze uwo muhungu yaramaze gukaba neza ahita abwira mugenzi we ne basenganaga ati ngwino mwana tubyaratunganye byahese kari kumibare nawe we yaje direct n'igikapu bose twarasenganaga mu buvumo ikintu kizakubwira abayumbi y'umwe ashubijwe bose babashubijwe abayumbe nyabayumbe ariko ubwo babaye bangahe babiri uwo wa kabiri uje akura murumuna we mu cyaro araza murangira akazi Kigali kamunaniye nawazaho mukuru wabo ubwo baba babaye bangahe batatu Singora madamu nakora uretse kuvuga ijambo ry'Imana gusa mukozi naye twari dufite wa mbere yuko baza twicaye mu rugara dutungura tumaze kurya abarambwi ati banyitaga pasteur ntarana bana mwarimu pasteur ati rero singishaka kuba umukozi tugira ngo araseze ari igendeye ahita tubwira ngo ndashaka kuba umwana mu rugo Shira mu mibare none suragira ngo icyoroshye nuko umwana umushahara ukavaho reka da cyoroshye nuko umukozi kuko byakuyobeye uramusezera akagenda ariko akimara kuba umwana niba yisigaga puder imwe ya desa ita kubito fonde te niko bayita y'icyatana kandi arayisiga ukagira ngo ayinywa mu cyane kandi ahitambwira ngo ndashaka kwigira umubatizo ubwo ndamureka ajya kwiga umubatizo noneho urumva umwana we ntiyabatizwa icyo gihe yari yagezweho imyenda yasambure murayibuka yasambure ndo deshereza inkumi yanjye yasambure twihagararaho duteka icyayi cya lange iyo dushaka kugitagatifu tukita cyayi ya lange ariko amata burya nabonetse byaryoha cyari twihagarara turawuteka mbona icyo ngicyo nyagasana arakintambukije reka nzakamwerekeze kumubatizo rero abarambonye akimbona abwira fotografi ngo ufotore papa twazanye neno hari hari wazapare za fotoraga zifite filimi ni ukuvuga ngo niba bafotoye filimi 40 ugomba guharaguza amafoto angahe 40 ubundi escalier fotora posteri iya kabira manuka muri Yorodani fotora posteri ageze muri Yorodani pastera mufashe posteri tugeze hanze
Bibiliya yonyine ifoto n'igitabo cy'indirimbo kije ifoto na mwarimu wacu yaje watwigishije umubatizo yari ifotoje umutima urande kuko ndasabwa kuyahanaguza kugira ngo nkirane. Manira kosinga reka ndakagutinda nivugira ijambo rya kabiri kandi ngira ngira ko ikosi y'Imana cyangwa ikosi yo mu gisirikare cyangwa mu buzima busanzwe narindira akaryajyo ngo bari gwekenye ngira akarigiye usubira kuri Cadette niko babyo ku ikosi irankarikajya ikosi mbese uko uzajya ni ruguzuzura uzajya umenya akariko ne bamukosinze. Iby'Imana rero ejo bundi uva mu cyaro ufata umujyi yari ikosi urugo ruje narwo ikosi rugwiraza byaye umwana nawe azarira uburyo aba basore baba basirimba no bazamuka mwamuvuga usenganye nabo ugatandukanye utavuze ngo irabukoze ntago amasengesho aba yaryoshye. Iyerekwa rya mbere irabukoze ariko menye karisitrag ikoze ni imihangayiko uramuzana ejo akaba arasamye agatangira kukubwira ngo ndashaka yawurute kandi wabonye senkise kase ndagura yawurute ndagura isukari ndakora iki ubwo urumva gate ko sidatangiye. Ejo akahita akubwira ati kigoma n'isume yababawe ukajya kugura ibikoresho by'umwana byaza ukavuga ati amena igise cyamufata ati ndagukunda shere ati nkunda nkunda ibiki kikongera ati alalalala ako mbanza biryana wagira amahirwe akaba mubyaye neza mugataha mwagera mu rugo muva kwa yakiri kwa muganga bataramusezerera uri guhamagara allo twaruhutse yo reka mamagare nashanga yo twaruhutse amahoro n'agakobwa uba wishimye ariko iyo mugeze mu rugo saa yine z'ijoro zikubisemo saa saba ka bebe gatangiye kurira navuga ati ntangiye ikosi y'amarira hano bibaye danje ukajya urarukanuye nabwo yagira ngo arakuze bakakubwira ko sererakije ukwezi kwe bizamuka kumeza sererake yavaho garidiyeni gateramo garidiyeni yateramo primeri gateramo yateramo sogonderi gateramo noneho gatangira guhiga ya sogonderi no kumusengera ngo atakuzanira kamemu nawe urabyumva mbese ubuzima ni struggle dutuyemo muri iyi si. Uru rugendo turimo tujya mu ijuru nigeze mbabwira ngo nta minyenga tuva mu ikosi tujya mu yindi ariko uko tuva ku ikosi rimwe twambara iranka twikubitandi twambara iranka twikubitandi twambara iranka nitugera mu ijuru tuzahinjira turiya ba genelo ntumba z'amaranka nzaba mfite ariko ntago nzaba ndikenyenge nzaba nkaze Daniel abanga bahinduriye benshi kugukiranuka bazaka nk'inyenyeri zo mu ruturuturu ariko rero ndajya nkubwira ko tuzaba turutana nsi ubwo urumva wakwambara iranka nk'irya mushumba ntibibaho nsi ubwo urumva uzambara iranka nk'irya Aburahamu kuzumva wakwambara iranka n'irya Stefano bateye amabuye bamusekuriwe mu mutwe akahita avuga ati mubababarire noneho barakuvuga ngo dore uko gisa ati nawe uko gisa ubwo se mwakwambara rimwe urabona wakwambara rimwe nk'irya Pawulo tagira ngo nkubwire ko mu ijuru imyanya izaba itandukanye tazibesha wiyizanisha ibyo kwicaza imbere aho Yesaya yicaye bakereye mu giti yo hepfo none siyo tuvuze ngo muture ujya gushaka aho igiceri kiri kiza ngo uzaza ibyo kwijanishwa kwicaza hano imbere ariko haleluya nyanya
bizaba itandukanye bimenye neze baravuga ngo dukora yibirukarye hanjiza ngo uzaza kwicazwa imbere dusura abarwayi na utajyayo ntacyo uzana cyangwa umusanzu wawuboneke dushyiramo umuriro tugura ibyuma byapfuye tukabisimbuza ibindi duhindura amarangi uhora uza wicara ntaki ubona wicara gusa unanirwa no kuza ngo upfure ibyatsi ari hanze nubwo rwaba rufunze hari uzakuza gupfura ibyatsi ngo uzaza wicara imbere ujya hehe iriya hepfo abandi barasirimba hano wowe ugasirimba mu kinyabupfura hari abantu bashyira muri mu kinyabupfura cyane mbese bashyira mu maso kame mu vraiment donc wondiwe uriya musore hazicaraho zaburi kwa mushimire hafi reka ngushyire hafi uza ariko ikinejeje ni iki nawe nguhumurize ariko haranira kuza mu b'imbere nanone ikinejeje ni iki nuko aho uzaba uri hose Imana izaba yakuyeho umwuka w'ishyari tuzasigara ni korasi ivuga ngo Imana ishimwe mbese nawe wahageze Imana ishimwe mbese nawe wahageze Imana ishimwe ko tutaguye mu nzira Imana ishimwe ko tutaguye mu nzira urumva uzicara aho umugore wanjye azicara umaze kubenga bangaho bazize ubukene yari ihanganye yambara ubusa inzara iramwicaye ntiyanta urabona agiye yabura abandi arihangana ambyarira uwa mbere mu nzara kajya ahondera umwana biswi akaburara nanjye nkaburara tubyarira uwa kabiri mu nzara ntiyanta uba amaze gushaje wanageze uranakiri muto yari ameze gute nasuragira ngo ngutake ngomba gutakwa niyanta bansohora mu nzu ndabyibuka inzu badusohoyemo Sherimani guhumugisha badusohoye mu nzu dufite umwana w'imyaka itatu dufite undi w'amezi ane niyumva arane ni bataratanu ngabana ni baba aba mama ni bo bamenya amezi y'abana twe ntabyo tubatuza nge icyo nzi na anniversaire gusa cunganwa niyo tariki tabeshya mwabagabo twe ducunganwa n'itariki nyine kuko tuzagura gato kandi nayo idahari twe twafatiraho ubundi ducunganwa n'igihembwe cyo gutangira amashuri gusa ibyo nibyo tubatuza tubirunde hanze ibiki se byo bifatiga udutebe nzana umukeka ngerekaho badusohoye mu nzu ndamubwira ati sheri ndaje se ngiye pfa kugenda shimye Imana ko atabitayeho ngo nawe aheka umwana agende akantegereza Imana iratureba koresha umuntu aragenda yishyura inzu tuyijyamo Imana ishimwe warihanganye umugore wanjye Imana iguha umugisha ubwo duheruka hano ngiye kubivuga nari nzi ko ntazabivuga vuba none murareba nk'abashaka ko mbivuga ubwo nza hano mbere bwa mbere muribuka binzamo nkavuga ngo abantu tudafite amazu tuzamura ibiganza tubwire Imana iduhe amazu murabyibutse muri iri terana burya nari nabonye akabanza ndi gukweramo icyo bita gukweramo mu Kinyarwanda muri kubyumva ngubyina kwa sebukwe abakweramo
burya nari ndi munyishima muri system imana yanjye nkibwira ngo mana ndagushimye ko nabonye ikibanza ariko re nubwo ampaye ikibanza wumve kuntu yisa ari struggle ni mbese tuba mu buzima bwo kubwira imana ngo icyo uragikoze ariko kora n'ikindi burya nari sengeye hano rero kandi nabwo nsabiye umugisha abantu bakinguriye nje nta amafaranga nagira kugura ubutaka metero kare 1993 haburo metero kare zirungo zibe igitare se nayakura hehe muhweri inzahari yari mayibo marine nayakura ese mana ikoresha abantu barangurira we ariko uziko imana ifite amafaranga Imana ifite amafaranga utabona utayagira ukagira ngo Imana ntiyafite yategetse yaza umuzibi n'Imana inkoreye ziko namaze kuyisakara mushumba Imana irimo iranyubakira kandi inzu nimvuga inzu ni muri ya system yavuga ngo ni inzu imeze nk'iz'abandi hari igihe nirinda kujyayo ko hari igihe najyayo nkajya mu mwuka nkahita nigendera kandi kubera kuntu nababaye basohora mu mazu kandi ayo mazu afite imiryango imwe bafungura gutya noneho kubera yuko habaga ari n'icyumba na salo umuryango waza wahagaramo agatukahita ukubita hiri dukahita urema micyumba narababaye umwe injeniyeri sinari mbizi nenzi ko bacyandika bakajya kudepoza ku karere none ubu ni online kwaka ibyangombwa ni online niko bavuga online ubwo iyo injeniyeri ntiyakora ntiyabikora ibyo ngibyo byo kwandika ngo gukora gushushanya ibyo by'amazu nimunduke kanabyonze hasurumva nabwirwa arabanza kaza ku kibanza kukireba uko giteretse yarahageze arakireba uko ngo pastor ati inzu y'ibyumba bingahe yabihagaza ngahe abariyo njya gushushanya ndamubwira ngo inzu nini wabona ijyamo ihagaza ngahe inzu waboneye amafaranga menshi yuzuye n'igipangu miliyoni 50 nge ndinde wo kubaka inzu ya miliyoni 50 ariko kubera Yesu ibyo mbikora mu kwizera nkurikire mu kwizera ariko numva n'imirindi y'Imana iraba erega y'Imana yaje utangira kubibona ariko haleluya yigeze ibwira umugaragu wayo Mose ngo nta muntu urambona mu maso ariko hari ahantu bugufi bwanje kandi hari ibimenyetso bimbanziriza guhinda kw'inkuba imishitsi n'ubyumva umenye ko ndaba ndaho hafi natangiye kuza hari ibimenyetso nabonaga rero k'Imana iraho hafi nanjye mpita mfatiraho ntabwo bwa mbere ngutanze ubuhamya bw'inzu mbese ukuntu nzabuvuga yuzuye nayiryamyemo sindizi ukuntu nzajya nsobanura iby'amatafari nkasobanura iby'amabuye iby'amabati kuko iyo nzu yubatswe n'ubuhamya ikintu cyose kiriho ni ubuhamya kuva ku butaka kuva ku basinyiye byose ni ubuhamya ubundi hari ujya umuntu afati abafite ibintu bidafite ubuhamya ko byose ni ubuhamya amabuye ya fondasiyo muvuga ngo vuga ko gusa reka mvuga ko nkaka ibindi nzambivuga amabuye ya fondasiyo umubyeyi umwe arambwiye ati basuka amabuye gusa ari buyishyurira guhera mu gitondo ikamye ibibuye biramanuka rero ku buryo n'uwagiye Nyagakoki abimenya ko kwa pasta bari gusuka amabuye
Fusi ramen ramena kujaza kumugoroba nine wanyihamagari gwamaze kumena makutura ngahe atandatu nangahe ndamubwira mobile money cyo mbona jazemo ndishyu ariko ziko bya bintu byakwemera ariko nari ntaremera vuga ati kamabu yaje bimeze gutera ngejo bazasuka umucanga birirwa basuka imicanga y'ubwoko bune kubera ihungabana rero ibyo mufunda kubwiye nabyo yitusuka usuka imicanga basutse imicanga ingamatura ngahe ane mobile money imana irahari imana irahari Nanatan, maniranyubaki. Ariko nanjye basohoye mu nzu ryamye. Maniranyubaki. Inzu ihenze. Ariko nanjye nabaga mu nzu y'icyumba na salon cumbikiyemo abantu batanu. Wewe uba mu ibyumba bine nta muntu n'umucumbikiye. Wira kaze rero mani ranyubakiye mu rugo mfite abasore 10 bamayi babona kuye ku mihanda weho nanuraraza mu nzu ngufite ubwoba ngo bakwiba wazamuraje mu nzu rufunguzo karurana kumusego byibuze ukazibutsa imana ko wamucumbikiye ukamukorera nizamu None se niba Imana inyubakiye ujyeho urakare ujye urakare ujyeho urakare ngo Pastor Eugene imwubakiye byose urabiryo ukabimara njyewe mbisangira n'abajyamo kamvuga ibindi bitatu semvuga iki ushumba ubuzima iryango iri kuri iyo nzu ntago ari yayindi bafungura gutya oya narabwiye ngo bakore imiryango nk'imwe yo ku mabanki basunika gutya bagarura tijya kongonga nene nabwiye umuntu ko twakwa ikiganiro ngo ari yutwaye vewiti hari igihe igera imbere iruhande rwa karina e cyangwa sakavatiri nuvuze iho nukiri inyuma ku bashoferi bahita babyumva iyo umugeze mu mataka ugakora ku ihoni hayitazunga kamera nk'urenze ndamubwira ati natwi amajini hari igihe cyangwa igini riba ryatuzengereje ry'ubukene urigera mu mataka ukavuze ihoni rikavuga ngo uwo ni induhise ari vewitise narindi honi tuvuga tuvuza ni ugushima imana iyo dushima imana tutirengagije igihe turimo nubwo cyaba kigoye ariko tugashima imana abadayimoni barahungaba ubwo rero igini ritaribona ko ndivugirije ihoni hari igihe udapasa akavatira utwaye vewiti nako kabona inyuma kagiseraye katangiye gushyiramo ikinyoteri ariko ukongera ugakora ku muriro ukakereka ko ari vewiti utwaye kakongera ukagasiga wajya ugera cyangwa hazamuka ukakadepasa umeze neza ati ni vewiti natwe abanyamwuka vewiti yacu ni amashimwe nishime gute merutse kwiha icyubahiro cy'amaboko n'amaguru ndavuga ati ni njye mu pasiteri yihaye icyubahiro cy'amaboko n'amaguru twibutse aho yadukuye none se kuko nyihaye icyubahiro cy'amaboko n'amaguru ngo ubu pasiteri ubu buragiye mwene uzaza ubasezeranye niba bugiye reka nsoreze ahangaha kubwo impamvu mbona munyemerere ibindi bitatu bisigaye nzabivuge ngarutse
kandi nzakomereza hanga mu bantu bagira gahunda mbamo ariko nkubwire we wicaye hano ihanganira ikosi y'Imana hari icyo hano imbere iri kugutegura ndumva ashaka gusengana n'umuntu uri muri iriteraniro ubyemera ko ari ku ikosi yabyumvije ikosi urimo niba ari y'urugo niba ari y'imyaka myinshi umaze gushuka ikosi urimo sinzi yariyo mbese Imana ikuntumyeho ngo nkubwire ngo iyo kosi urimo Imana irimo iragukosinga umva uyu musirikare ari ku ikosi ntago areba ibyo bamuviringitamo atangira kureba yambaye ariko haleluya tangira kureba yambaye kosi urimo ntago agizi ariko Imana irayizi kosi urimo abashumba bicana imbere ntago wayizi ariko Imana irayizi wewe uyiziranyeho nigukosinga iri kugukuba weho uzi ko ari igihe igukubira mu mubyibuho bakayakwa ngo mama we gira ujye kuri regime regime ya kawunga na dodi baho nayo irimo irakudihira mu mubyibuho umbaraza kuduhesha umugisha akoreka nse pastor wari uyoboye azana tuzamurira isengesho tuzamurira isengesho hangane iyo tuvuga Imana hari amakosi twakoze hari n'ibyo umuntu yibuka ikiniga kikamufata kubivuga ukabura aho wabihera kabura aho wabihera uzi kuba madamu azi ko ejo uzajya kuvuga ubutumwa kandi uvuye muri korali saa saba z'ijoro wagera mu rugo akahita afata agapano n'agashati wambaye akahita abifura muri iryo joro kuko nta pasi agafata ya sahani y'icyuma murayizi sahani y'icyuma murayizi bengerana yarangiza akayishyiraho amakara akaba ari yateresha iki ariko nkajya kuvuga Imana Imana rero yatumushumba abantu bose bahagurukiye hano harimo n'abapfukamye harimo n'uwananiwe guhaguruka kuri kuririra mu mutima n'amakosi bariho rero iyo turi iyo abasirikare bari ku ikosi bajya bacishamo ngo bakabaha akaruhuko gato niba amazi iminsi barya impungure bakaba bavangamo bakabakubita n'umuceri ariko ntisibahora bahurya ku ikosi Imana igira kakubitamo muri iryo kosi ryawe cyumvishe mu mwuka wawe Imana igira ikikubitamo nubwo uri mu ikosi ariko ikubitamo gato nubwo igikomeje ikosi mu izina rya Yesu amen amen ka twese tuza umuntu wese ahaguruke nta muntu utari mu ikosi nta muntu udafite ikigeragezo nta muntu udafite icy'Imana agomba gusaba yagiye abivuga neza zamuri ikiganza cyawe mwami Imana yacu Oh, mana we. Fatikanye kwihanganira imibabaro nk'umusirikare mwiza. Igikombe buri muntu wese agezemwo papa. Buri muntu afite ikimugoye. Ibibazo ufite. Intambara urwanda humura ikosi uzakuramo ipeta uzakuramo icyubahiro uzakuramo ishimwe uzashima Imana
muri runyuramo fela zo bergena turaseze bana dufata ukuboko intambara dufite reka ziduhindukira amashimwe ibibazo dufite amarira turira tuzayabwira abandi kugira ngo azabahumurize bana mu izina rya Yesu izina rya Yesu intambara z'uyu munsi imibabaro y'umuvandimwe uyu munsi nizamirize uyu munsi niyo mashimwe kuko yatumbiriye Yesu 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 tumbira Yesu tumbira Yesu wicikindege tumbira Yesu wicikindege tumbira Yesu wicikindege tumbira Yesu wicikindege tumbira Yesu uzakuramo ipete uzakuramo abashimwe uzakuramo ubuhamya ibibazo ufite uyu munsi izina rya Yesu turagushimiye Mana kuko ni we muhamya kuko ni we turirira ukaduhoza amarira ukadusubiza ibisubizo byose tukwifuzaho turakoze Mana izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen.